Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Menya Ukuri, aho muherereye hose, abari mu Rwanda Imana ibaha umugisha, abari mu mahanga Imana ibagirire neza. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira muri Yohana 8:32, ni twamenya ukuri, ukuri kuzatubatura. Tugarutse rero muri programme yacu yitwa Bohoka, aho tuba dusenga amasengesho atandukanye, cyane cyane yo kubohoka no kuva mu ngoyi z'umwanzi. Uyu munsi rero turakoresha ijambo ry'Imana, Zaburi ya 63, umurongo waho wa kabiri. Reka tuhasome hanyuma nkubwire amasengesho tugiye gusenga uyu munsi. Zaburi ya 63, umurongo waho wa kabiri, aravuga ngo: Mana, ni wowe Mana yanjye, ndazindukira kugushaka. Umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumburira mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa, kitagira amazi. Amen. Iri jambo riragaragaza ibintu bikomeye, riragaragaza ko uyu muntu ni umuntu wizera Imana, ni umuntu usenga, ndetse muri strategy akoresha asenga mu gicuku cya kare, mu gitondo cya kare azindutse, kandi mu mutima we ngo haba harimo inyota nyinshi yo gushaka kubona Imana no gushaka kwegera Imana. Nk'uko njye nawe tumeze, nk'uko nawe donc ushobora kuba ufite umuhate wo gushaka Imana, ufite umuhate wo kuba imbere y'Imana, uyu muntu rero niko nawe yarameze, yanditse ino Zaburi. Ariko yitegereje abona hari ibintu bikomeye biri kuba ku buzima bwe. Ikintu cya mbere kirano ngo umubiri wanjye ugukumira mu gihugu cyumye. Yitegereje asanga umubiri we uzirikiye mu gihugu cyumye, cyangwa se reka tuvuge mu butayu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, akomeje kwitegereza nubwo asenga, nubwo azinduka karagasenga, asanga ubuzima bwe buri mu gihugu kiruhijwe n'amapfa, nta byiza bihagera aho ari, nta kintu kizima abona. Icya gatatu, abona ngo ibiranga aho abarizwa ngo nta mazi cyangwa se nta buzima. Amazi bisobanura ubuzima, ahangaha nta buzima. Rero yagombaga cyangwa se reka twifashishe iki cyanditswe hanyuma twizitureho aya imigozi itatu, cyangwa se twibohoreho aya mategeko atatu. Rero kugira ngo ubyumve neza, uyu muntu usenga Imana aragendana n'Imana, arazinduka agasenga, umutima ufite inyota yo kubaha Imana no gushaka mu maso h'Imana. Ariko yitegereje ubuzima bwe asanga buboshywe n'ibintu bitatu. Icya mbere, aboshywe no kuba ari mu butayu, intambwe ze ziri mu butayu, umwuka w'ubutayu ni ugendana nawe, umwuka wo mu butayu. Icya kabiri, aruhijwe n'amapfa, haleluya, inzara, ubukene, amadeni biramwugarije, amapfa, nta kintu cye afite, nta butunzi afite, nta savings afite, nta musarura asarura. Icya gatatu, ahanari ntihagera amazi, ntihagera ubuzima, ibintu bitatu. Rero ndagira ngo tugendere kuri iki cyanditswe, twibohoreho iyi migozi itatu. Icya kabiri, tusese aya mategeko atatu, dushobora no kuzitura ubuzima bwacu aho hantu muri icyo gihugu gifite izo kondisiyo rero eshatu zikomeye. Reka duhere hano rero dukore, ducagagure uyu mugozi utubohera mu butayu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaha nongeye gusenga, oh haleluya, nabohoza ubuzima bwanjye mu gihugu cyumye, oh haleluya, ndazitura intambwe zanjye mu gihugu cyumye, ndazitura umwuka wanjye mu gihugu cyumye, ndazitura ibitekerezo byanjye mu gihugu cyumye, ndazitura amaguru yanjye mu gihugu cyumye, ndazitura, oh haleluya, amaboko yanjye mu gihugu cyumye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amazina yanjye, bivuge mwene data, bivuge amazina yanjye, ndayasiba mu baturage batura mu gihugu cyumye, oh haleluya, amazina yanjye ndayakura kuri liste y'abantu bagomba gutura mu gihugu cyumye, mu gihugu cy'ubutayu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, oh haleluya. Ongera ubisubire muti,
amazina yanjye yene twa Rukundo Jean Paul wowe ushobora gushyiramo izina ryawe amazina yanjye Rukundo Jean Paul nayasiba kuri liste y'abantu bagomba gutura mu butayu y'abantu bagomba gutura mu gihugu cyumye ahatagera ibyiza oh haleluya mu izina rya Yesu Kristo iyo migozi ya boheraga mu gihugu cyumye ndayicakagura mu izina rya Yesu ndayimenagura mu izina rya Yesu ndayivana ku maboko yanjye izo ngo izamboheraga mu gihugu cyumye ndazivana mu ijosi ryanjye mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti izo ngo izamboheraga mu gihugu cyumye ndazivana ku maguru yanjye mu izina rya Yesu ndamamaza yuko ntari uwo gutura mu butayu mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti Zaburi ya 63 umurongo waho wa kabiri haleluya nanone dusiba itegeko riri ku buzima bwawe rivuga ngo ugomba kubarizwa mu gihugu cyumye izina rya Yesu Kristo mategeko Satani yashyizeho bakaba barashyize ku buzima bwanjye bakavuga ngo negeswe kuba mu gihugu cyumye ayo mategeko nayasibanganisha amaraso ya Yesu Kristo yasibanganye ayo mategeko nayasibanganisha amaraso ya Yesu Kristo nayamenagurira ku musaraba wa Kristo nacungureho ntabwo ntegekewe gutura mu butayu mu gihugu cyumye mu izina rya Yesu uti ndabyanze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti oh haleluya haleluya ikindi rero kivugwa muri uno murongo ngo umubiri wanjye ukumira mu gihugu cyumye aho nturanisha gusengera ngo kiruhijwe na mapfa oh haleluya mu mapfa ntabwo umuntu abiba ngo asarure umuntu arangwa n'ibihombo yo investisa reka rero iryo tegeko naryo turisibe ku mazina yacu no kuzima bwa izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti oh haleluya tubanze kwanza tuziture ubuzima bwacu mu gihugu cy'amapfa nazitura ubuzima bwanjye mu gihugu cy'amapfa nazitura umwuka wanjye mu gihugu cy'amapfa nazitura oh haleluya intambwe zanjye mu gihugu cy'amapfa nazitura amaboko yanjye mu gihugu cy'amapfa mu izina rya Yesu Kristo mu gihugu cy'amapfa habo bukene nditandukanya nabwo mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti mu gihugu cy'amapfa abantu batungwa n'amanu gusa haleluya ati nitandukanya n'ubwo buzima bwo kubaho ariko nabonye imana oh haleluya mu gihugu cy'amapfa iyo abantu bemvestisa barahomba nditandukanye n'ibyo bihombo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu gihugu cy'amapfa abantu nibagira savings nibagira ntibahunika nditandukanya n'izo mbaraga iminyuka yo mu gihugu cy'amapfa ividura ibigega byanjye ndayitera naye mena ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti naye mena ku izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti irekura ubuzima bwanjye irekura ibigega byanjye ive mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti dusibe itegeko itegeko yanditswe ku buzima bwanjye rivuye ikuzimu rikavuga ngo nzaba mu gihugu cy'amapfa narisiba ku mazina narisiba ku mibereho yanjye narisiba nari mena kurira ku musara wa Kristo mbohoke mu izina rya Yesu Zaburi 63 murongo waho ni uwa kabiri oh haleluya ikindi cyavuzwe muri uyu murongo ngo aho tubarizwa ngo nta mazi nta buzima haleluya reka rero twitandukanye rero n'icyo gihugu tukivana hataba ubuzima ahatagera ibyiza ubuzima bwacu tubuvana hataba ubuzima ahatagera ibyiza mu izina rya Yesu twitandukanye n'icyo gihugu zena rya Yesu Kristo w'i Nazareti netandukanya n'igihugu kitagira amazi kitagira ubuzima ahatagera ibyiza yo haleluya hameze nk'iwabo wabapfuye nibohorayo aho hantu mu izina rya Yesu nkorera Imana ndahantu hagutse nkorera Imana ni mu gihugu cyiza nkorera Imana ubuzima bwanjye bugenda neza oh haleluya Zaburi ya 23 murongo wa mbere aho ngo Uwiteka n'umwungeri wanjye sinzakena anjyana iruhande rw'amazi adasuma mu kibaya cy'ubwatsi bubisi oh haleluya ntago ndo gutura humye no gutura hari ubuzima bivuguruze uti mu izina rya Yesu byandikwe ku buzima bwanjye byandikwe mu kirere cyanjye byandikwe oh haleluya ankandagiye hose ko njyewe ntura mu gihugu kirimo ubuzima nimbiba njye nsarura ninvestisa singahombe njye nunguka mu izina rya Yesu ayo niyo magambo y'ubutsinzi kiza ku mazina yanjye mu izina rya Yesu imbaraga rero yari ishinzwe kumbohera mu gihugu cyumye ndayitera inkota y'Uwiteka isokote nayimena umutima
nayimena umutwe nayisogotira imburwe mu izina ryose. Iyo migambi ikuzimu yo kumeza mu gihugu cyumye mu butayu mu mapfa ahatagira ibyiza ahatagira ubuzima n'amazi, mena kuri iyo migambi ndayimenagura ku musaraba wa Kristo. Imenyekane ko njyewe ntakorwaho n'abadayimoni, menyekane ko ntavogerwa n'abikuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Byamamare ku Uwiteka, anjyana hari amazi adasuma, anjyana mu kibaya cy'ubwatsi bubise, anjyana ku misozi yo kurumbuka no kwaguka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, haleluya, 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 amen. Mwene Data rero dusengera isengesho, amapfa akurekure, ubutayu buguhunge, imbaraga zigutera kunyeganyezwa no kunyagwa ziguhunge, wongere ukorera Imana, ubaha Imana, ugenda mu gihugu cyiza usarura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwiteka bw'umushyari wowe wasenganye natwe, mu kuboka kwawe uzaduhe comment under this video. Imana igumugisha cyane, amen. Ya mbere yarangiye dewe emi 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 ya mbere yarangiye.